Yes, reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kuvugwa mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezeho n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiriye munsi ya video kandi kuri buti itukura, ukore subscribe maze yongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bita dukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe. Ni kuri iki cyumweru ku itariki ya 8 Gicurasi 2022, akaba ari amakuru akomeje kugenda garuko cyane ndetse anacicikana ku mbuga nkoranyambaga n'ibyabereye mu ntara y'Uburasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare. Ari kuvuga umujura wafashwe mu buryo budasanzwe, aho abaturage batabaye bitewe n'ibyamubayeho bidasanzwe. Nibyo tugiye kugaruka mu buryo burambuye tubabwira uko bimeze ndetse n'ibyatangajwe na bamwe mu babonye ibingibi biba. Ngusabe ubane natwe kandi niba ari n'ubwa mbere dukurikiye, ngusabe urebe munsi ya video kandi kuri buti itukura, ukore subscribe maze yongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenza tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe. Hari mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya 7 Gicurasi 2022, umuturage utahise umenyekana umwirondoro yasanzwe mu rutoki rw'uwitwa Baguma bakunze kwita Kibaruma, akaba yari yasinziriyemo bakeka ko yari yaje kwiba igitoki agafatwa n'imiti. Ibi bikaba byabereye mu mudugudu wa Barija B, akagari ka Barija, umurenge wa Nyagatare, akarere ka Nyagatare, intara y'Uburasirazuba bw'u Rwanda. Abaguma avuga ko kuba uriya mujura yasinziriye mu rutoki rwe nta gitangaza kirimo, akavuga ko ari imiti yashyize mu rutoki rwe kubera ko abajura bamurembeje, ahubwo nawe ngo yari yaratarizera ko uwayimuhaye ikora. Ngo rero akaba yaragiye gushaka imiti, avuga ko yarafite ikibazo cy'uko bari bamurembeje abajura. Ngo rero ashaka imiti y'abajura yabitewe n'uko yagerageje kurinda urutoki rwe, ariko inshuro zose ntiyagira uwo afata kandi ibitoki bikibwa buri munsi. Yagize ati "Nkubwije kuri rwa rutoki uko ubona rusa neza kuriya, sindatemamo igitoki ngo nkirye, mpaha igitoki mfite urutoki, nararagamo nkahava saa 9 z'urukerera, ariko singira uwo mbona, ahubwo nagaruka mu gitondo ngasanga batemye ibitoki bagiye." Akomeje agira ati "Nicyo cyatumye nshakisha umuti, sinavuye aha nakoresheje telefoni, none Imana iramumpaye, yaranzengereje Imana ishimwe, ahubwo nibura ndaza kurya ku gitoki cyo mu murima wanjye." Avuga ko atazongera kwirushya araramo kuko yabonye umuti kandi yizeye ko nta mujuru uzongera kwiba. Abaturage bakaba bahuriye ahangaha bagerageza guhagurutsa uwo bikekwa ko yari yaje kwiba igitoki, ariko guhaguruka biramunanira. Hari abavuze ko nyiri umurima yaje kumukubita inkoma arahaguruka afata igare rye, bikekwa ko yari kuri pakiraho iki gitoki aragenda. Nyiri umurima akaba yavuze ko nta kindi yashakaga kuri uwo umuntu usibye kumutamaza, dore ko muri ako gace havugwa ubujura bukabije. Akaba ari inkuru ikomeje kugenda igarukwaho ndetse abantu ku mbuga nkoranyambaga bakaba bakomeje kugenda babivugaho mu buryo butandukanye. Akaba rero ari umugabo wafatiwe mu rutoki aho atabashaga kuvuga, yari yicaye hamwe nk'uko amafoto yafashwe n'umunyamakuru wa Flash abigaragaza. Amakuru rero yatanzwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Burije witwa Mam Karungi Shala, akaba yavuga ko uyu mugabo yafashwe n'abanyerondo bafatanyije n'abaturage. Uyu muyobozi yavuze ko amakuru yahawe ari uko uwafashwe yari yibye igitoki ku wa gatanu w'icyumweru gishize ubwo yagarukaga, akaba rero aribwo yafashwe n'urwo ruhereko. Akaba yavuze ko gufata ukekwaho ubujura wagaragaye nk'uwahungabanye magingo ubu akaba ari mu maboko y'ushinzwe umutekano mu mudugudu ndetse n'irondo ry'umwuga. Akaba yongereho ko ubu nta gihamya ko yagaragaye ko uwagaragaye mu rutoki ari nta gihamya cy'uko yaragiye kwiba kuko atafatanywe igitoki
igitoki akaba yagize ati mu by'ukuri nta kimugaragaza ko yari umujura kuko nta gitoki yafatanwe nta kindi kirego cye dufite uretse kuba rwamugenzura no gukurikirana ariko nta kintu kibugaragaza ko yaraje kwiba igitoki kirimo uyu muyobozi w'umudugudu akaba yabwiye abantu ko bagomba gukaza irondo bagatanga amakuru ku gihe uyu nyirurutoki rero akaba avuga ko kuri ubu ngubu ari ibintu yahagurukiye gucunga umutekano w'ibye aho yagize ati uriya yafashwe n'abakuru nabwo ntabwo ari nge wamufashe nge nari maze imyaka itatu mpinga urutoki ariko ntaryamo na rimwe nashyizemo nashoyemo amafaranga menshi nkabagara bakaza bakisarurira byabaye ngombwa ko ubundi bwami aribwo ubu binkorera ntabwo ari nge ni abakuru bambwiye uburyo nabigenza nibo bafashe icyo gisambo yakomeje agira ati igisambo cyarayemo yumanye n'insina mu gitondo bambwiye ko arimo tumukuraho aragenda uyu muturage yavuze ko we yashakaga gutamaza uhoraga mw'igitoki ariko ntamenye uwo ari we akaba ari uku nguko ibingibi byagenze ni mu gihe bamwe mu baturage nabo bagize ibyo batangaza umuturage witwa akaba n'umuturage witwa Sinayo Gojeufli akaba yagize ati nibyo koko uyu mugabo bisavugana ukuri abajura bari baramuzengereje ndetse yari yaranagerageje gukora ibishoboka byose ngo afashe abantu kugenda agakora urutoki rw'intangarugero ariko abajura bakaba barahoraga bamwiba kuri ubu ngubu rero akaba yabonye umuti byadushimishije cyane wenda ibi byadufasha abajura bagacika ni mu gihe undi witwa Mugisha yagize ati rwose kuri ubu ngubu nibyo buri muntu agomba gucunga umutekano kuko abajura muri aka gace baraturembeje uyu mugabo ibyo yakoze nge ndabona ari byiza yaba ari kutwigisha natwe ubwenge tukabasha gucunga ibyacu ni mu gihe undi witwa akaba yitwa Samuel yagize ati nibyo rwose ubushura bahangaha bumaze gufata indi ntera uyu mugabo ibyo yakoze byatumye wenda abajura bagira ubwoba n'abandi yaba twari tubimenye tukabasha gucunga imitungo yacu ni mu gihe undi witwa Angelique niyo gisubizo yagize ati rwose uyu mugabo abajura bari baramuzengereje ariko kuri ubu ngubu ndatekereza ko nta muntu uzongera gusubira mu rutoki rwe ibi ni isomo rikomeye ku bajura kuko baraturembeje ndetse bageze no ku rwego rw'uko ushobora guhinga ntusarure ibi byari bikabije ariko kuri ubu ngubu ni ukuba abantu twese yaba twari kwiga buno bwenge ubujura bwacika ibi rero ni bimwe mu byatangajwe n'abaturage bo mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Nyagatare aho ibingibi byabereye akaba ari umujura wafatiwe ku gitoki aho kugenda byari byamunaniye ndetse no kuvuga akaba ari inkuru ikomeje gusakara cyane ku mbuga nkoranyambaga kuri iki cyumweru ku itariki ya 8 Gicurasi 2022 ibi bikaba byarabaye ku munsi w'ejo kuwa gatandatu ku itariki ya 7 Gicurasi 2022 reka ngushimire cyane ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye ure munsi ya video kandi kuri buti tukura ukore subscribe maze uyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho amahoro y'Imana banina.